uyu namugizeho ihishurirwa rikomeye. Yego. Hari uyu mudaimon yitwa Rusubiranye mu waragatsindwa. Umuntu arakura nyine kubera ko nabo batatanze ibitambo gutyo. Yagerageza no kwikorera n'akantu akagerageza no kwishingira business. Business yo kwata atasenze neza cyangwa atageze ute ugasanga yubatse nk'inzu. Daimon igati ivuga ati kubera ko uyu muntu na muno mu muryango we wigeze utunga inzu ese ubundi ayitunze ati kandi ugasanga ni umukristo ariko iyo ni ingeso iyo mu bakristo bose iyo bamaze gufata iyo bamaze kubona ikintu cyangwa se Imana imaze kwagira neza benshi baragwa ugasanga baganyije ibintu byo gusenga Daimon igati ziga ati ngati Daimon igati ivuga satani igati shuma Daimon usubira nyuma igati mvuga ati wowe irukanke irukanke ugende ujye kuri uriya muntu musubize inyuma uzi uburyo musubiza inyuma ka kazu aba yaramaze kubaka yanze amaze kubaka Daimon igati teza kujya gufata credit muri banki none nimuteze kujya gufata credit muri banki yagenda ayifate sasa Daimon satani itibwira undi mu Daimon w'igihombo ati ukanye utugenda hariya namara guhomba amafaranga ye yose asubira inyuma none nayanzu nayanzu yari yarubatse bazayifate bayiteze urabyumva neza niyo mara kwiteza ahita asubira inyuma uko ubu ni mu Daimon usubira inyuma hakabamo ko kudashobora niro iyo bitabaye ngombwa ngo usenge urukano umwuka wo kudashobora nuko nawe biragufata igitangaje ntabwo Daimon ikangwa no kurangije masters ntabwo Daimon ikangwa nuko rwose ayo PhD afite oya ntabwo mukanga ahubwo nyine kudashobora rwose bizagufata pe n'iki kintu kimushobora gukora kandi abandi be warize mu ishuri umuhanga umwe wa mbere ariko mujye gukora bikunanire Daimon udashobora kuko nyine wani mufite igisekuruza cy'ubutindi nutagisengera ngo kivemo icyo gisekuruza cy'ubutindi kizagukora ariko ibyo ukoze kose nyine bitera imbere iyo udafite uwo mwuka iyo ufite bihoraho pe ndakurahije kuki se umuhanzi umwe kuki se umuhanzi umwe yasohora indirimbo ikarebwa na miliyoni 35 cyangwa miliyoni 40 umwe yayisohora yakuza miliyoni akaba akoze agashya kandi undi kuza miliyoni 30 na zingahe ari bidatangaje kuri we yumva ari ibisanzwe hari abagenda bakanaririmba no mu muhanda views bakazibona yego hanyuma hari n'abagenda bakiringa nutwo atanze muri studio nanatubone urabyumva nutwo atanze no kuri natubone hanyuma ni umwuka wo kuguma aho uri n'uhave ni umwuka ukwiye gusengerwa ni ukubera igihe utanabizi ko umwuka uba ufite kuko nyine wakuze usenga ukuri usenga ariko icyo ugerageje gukora cyose kiraguhira pe ariko ntigitere imbere Yes, reka tubasuhuze kandi tubifurize kugubwa neza, tubifurize amahoro kuri mwebwe mudukurikirana muri mu Rwanda, namwe mudukurikirana muri hanze y'u Rwanda, mu mfuruka enye zigize isi yacu mudukurikiraniramo mwese tubifurije amahoro. Aho tugiye kuganira n'umutumirwa wacu uyu munsi, mbere ya byose uraho neza? Muraho neza. Amakuru ni meza. Tuguhaye ikazi. Murakoze cyane. Hari abantu badukurikirana bari basanzwe wenda bakuzi mu izina cyangwa mu isura y'ubuhanzi, hari n'abandi bakuzi muri inshuti babandi mwakoranye mwiganye musangira mu buzima busanzwe, abatakuzi bo bakwite nde uyu munsi? Nitwa Shema Fils Christian. Abantu bamenyereye ku kazina kubera indirimbo naririmbye yitwa Yeriko. Yeriko. Yego. Indirimbo Yeriko niwe wayiririmbye. Ndi wayiririmbye muri Angel Bora. Ndi n'umuririmbye. Yego. Twishimiye kuba tugiye kuganira n'umuvugabutumwa akaba n'umuririmbyi muri rusange. Yego, murakoze. Hanyuma Christian, uyu mwanya ugiye kubanza udushyire imbere y'Imana ubundi ubone utwinjize mu butumwa Imana yashyize ku mutima wawe. Yego. Kadusenge. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu, uri Imana ikomeye, uri Imana y'icyubahiro. Turagushimiye muri kano kanya uduhaye keza, muri aya masaha tugiye kuvuga ibyawe. Turakwinginze kugira ngo presence yawe nize kubura muri twebwe mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenga Mana kugira ngo imitima ijye ku byo turi buvuge ize kugubwa neza mu izina rya Yesu Kristo. Icyo duheje ni ikirogoya cyose cyaza hagati muri twebwe. Mu izina rya Yesu rekude kuvuga ibyawe nk'uko biri mu izina rya Yesu. Urakoze kuri Imana nziza, urakoze kuri Imana y'urukundo, tubanze imbere natwe tukujye inyuma mwami. Urakoze ndagushimiye kuri Imana ikora kandi ukabura Imana itwitayeho, ubaye natwe muri byose kuva tugiye gutangira kugeza dusoje Imana akomeze kubana natwe. Urakoze kuri Imana nziza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.
Ah, Christian. Hano meze neza? Meze neza ndashima Imana. Urakomeye. Yego. Christian, urinde mu buryo bw'umwuka. Ubwo ushatse kuvuga iki? Nishatse kukubaza ubuzima wa uburyo wakijijwemo ugiye kudusangiza ubutumwa. Okay. Cyangwa wambaje mu Christian n'umuntu ki? Yego. Yego. Nitwa Shema Fils Christian. Ndi umusore mu rugo n'igikondo. Mfite imyaka 24. Yego. Nsengera muri Eperi. Paruwasi ya Gikondo. Ndi umuririmbyi muri Njiri Bora. Yego. Mu buryo bwo mu mwuka ni naho nkurira, mu buryo bwo mu mwuka umunsi ku wundi. Ikindi ndi umunyamasengesho kandi nkunda n'Imana mu buryo bwo muri kesho y'imikirizwe. Yego. Sinakubeshya ngo nakijwe ryari, ahubwo nabivukiyemo. Yego. Ibyo gukizwa nabivukiyemo, gusa uretse ko nari nk'ababivukiyemo babyandagaza babifata nabi. Nabivukiyemo, nabivukiyemo kandi n'undi mugabo wo guhamya iby'Imana. Tumwe mu babivukiyemo bavuga Imana neza, abenshi nzi baba barabivukiyemo ariko bakaba batavuga Imana neza. Ntubizi wowe? Yego ndabizi. Hari benshi babivukiramo bakageza agati bakabijugunya. Nabivukiyemo kandi n'ubu ngubu mbirimo. Yego. Christian, uwabivukiyemo ukaba ubikuriyemo, ubona mu bandi bantu babivukiyemo badashobora kuvuga Imana neza, wenda nkubaze ikibazo mbere y'uko dukomeza mu bindi, ubona ibyo biterwa n'iki? Urakoze kukimbaza kuko nayo nakiko nsemo wishyizemo. Yego. Iyo tuvuze ngo nabivukiyemo, hari abantu benshi bahita babyumva bakavuga ati nyine mbari babandi bayivukiyemo nagabizi nago yanyweye ku nzoga ntiyasambanyeho ntiyagize gutya, siko bigenda. Iyo bantu bavuze ngo babivukiyemo, iyo niyo shusho bumva. Niyo mvuze ngo sindi nk'abandi, hari n'ababivukiyemo kandi bakora ibitameze nk'ibyabivukiyemo. Ugasanga umuntu arasenga aba mu idini ariko akora ibitandukanye n'ibyo mu idini. Yego. Cyangwa ugasanga umuntu arasenga yitwa ko ari umukristo ariko akora ibitandukanye n'ibya kristo. Biratandukanye, bitandukanye cyane kuba umukristo no kuba umunyedini. Ndi umukristo njyewe, aho ndi umunyedini. Nubwo mbarizwa igikondo, ndi umukristo ariko sindi umunyedini. Yego. Yego. Twishimiye kuba uyu munsi twicaranye n'umukristo utari umunyedini. Murakoze. Hanyuma Christian, ubutumwa Imana yashyize mu mutima wawe bwatangiye ryari? Wabubonye gute? Ese nubuhe umwanya? Nuwawe uyu mwanya? Murakoze. Maze igihe kinini, maze igihe kinini ubutumwa mbufite amezi menshi, ariko uburyo hari ukuntu ikintu iyo kije, iyo utarageza igihe cyo kukivuga aho bifata nk'ibintu byoroshye. Kubera ubuzima bwanjye munsi ku munsi ni uburirimbyi, nibyo mba ndimo. Nagiye kurimba mu bitaramo runaka, nagiye mu bindi birori runaka, simbiho umwanya. Hanyuma ariko iyerekwa ryabyo nayigize mu kwa cumi. Yego. Mu kwa cumi, ku itariki 29, ibi njye kuvuga nibwo nabibonye. Hanyuma umwaka ushize bifatanye ibintu bisanzwe. Umwe harimo distance y'amezi 6 kuva mu kwa cumi kugeza uyu munsi mu kwa 4. Amezi turaburaho iminsi mikeya kugira ngo yuzure. Nimba nibeshye mu matariki 20 umunsi twayagezemo. Rero amezi 6 ndakeka yenda kuzura, araburaho iminsi 9. Narabibonye ariko sinabifatanye ibintu bikomeye, ndabyihorera. Yego. Hanyuma uko nkomeza gusenga byanyu bikagaruka, uko nkomeza gusenga bya bintu bikagaruka. Mu minsi ishize nari ndi mu masengesho y'iminsi 3 ndi gusenga ndi njyenyine, ndi muri quiet time, ndi mu gihe cyanjyenyine, kwa kundi umuntu asenga wenyine, nandi mu gihe cyanjyenyine, bya bintu biragaruka ngo mfate agatotsi gatoya. Bya bintu byose kwa kundi byaje cya gihe birongera biragaruka, kandi nigika kubivugwa nkabibwira benshi bakabyumva, kuko n'ubutumwa nahawe n'Imana benshi bakabyumva. Yego. Christian, ni byiza ko igihe cy'amezi 6 ni igihe gihagije kugira ngo umaze gusobanukirwa ubutumwa Imana yaguhaye ubwari bwo. Yego. Ndetse be yamaze kugusobanurira uko ukwiye kubutambutsa. Ubutumwa bwite yari yaguhaye bushatse kutubwira iki uhereye mu mizi ukageza ku musozo? Muri Samari? Oya, buturamburire rwose umwanya wose.
nagiye kumva numva ne hano biranditse ijwi ufite agakayi rwose karanditsemo nakuraza kukifashisha nibigukundira nta kibazo ijwi ribanza kumbwira hari amagambo y'Imana nabanje kumva ari mu bacamanza ibice 6:24 yego kamanze nyasome yego abacamanza ibice 6 umurongo wa 10 abacamanza ibice 6:24 yego handitse ngo Gideoni ahera ko yubakira Uwiteka igicaniro aho ngaho akita Yehoshalomu kiracyari ku musozi ufawu w'abiyezereri na bugingo n'ubu mu magambo make icyo nshaka kuvuga icyo nshaka kuvuga ni ku gicaniro uyu munsi tugiye kuvuga ijambo igicaniro nicyo ndi bubabwireho mpaka ibyo Imana yanyujijemo byose birangiye yego kuko igihe numvaga ubutumwa bwaje numva nyine ari igicaniro nakomeje kumva igicaniro Imana ihamagara Samweli yaramuhamagaye Samweli nabwo ageze abasha kumva nabwo Samweli yumvishije bwa mbere Imana imuhamagara kugeza igihe yamubwiriye umutambyi Eli yamubwiye ngo niwumva Imana yongeye kuguhamagara uyitabye yego iko ku yindi nshuro nange rero numvise ibicaniro byo micuro nyinshi nibwo naje gusenga Imana hanyuma Imana imikerekezo cyo kubivuga Imana uburyo bwiza bwo kubivugamo hari ibintu bigeze nko ku 10 Imana yamaye nyine birimo biraterwa no muri iyi minsi no kuba abantu zo kuba abantu batarigeze hari ibintu navuze ngo hari ibintu 10 Imana yamaye yego biri guterwa no muri iyi minsi biri guterwa n'ibyo bicaniro hari ibicaniro bibiri ubundi mu buryo busanzwe hari ibicaniro byo mu buryo bwo mu mwuka ari byo byandi nyine by'abakristo twebwe tubona mu buryo bwo mu mwuka yatuvuze ngo umuntu agiye ku gicaniro abagiye gusenga ni uburyo bwo gusenga ku bantu nyine b'abanyamwuka abizera tuzi kubyumva kimwe ni uburyo bwo gusenga hanyuma hakabaho n'ibicaniro by'abadayimoni nibyo uyu munsi nenda kuvugaho ku bicaniro by'abadayimoni hari ibicaniro by'abadayimoni ubwo tutaragera ku bicaniro ku cyo gusenga n'icy'abadayimoni ubundi gicaniro ni iki igicaniro ntabwo turasobanukirwa igicaniro icyo ari cyo igicaniro ni ijambo muri Bibiliya mu isezerano rya kera yego ibicaniro ni ahantu bajyaga kosereza imibavu bakoraga igicaniro bagiye gutambira Imana ibitambo Bibiliya mu isezerano rya kera niko byavugaga bakoraga ibicaniro bagiye gukorera Imana ibitambo ariko mu isezerano rishya iyo tuvuga umuntu agiye ku gicaniro bagiye gusenga komiteri abagiye gusenga byonyine iyo muze umuntu agiye kugiye kuko muri iyi minsi ntabwo ntanuma dufite ugenda ujya kuzitanga ahubwo icyo dufite ni Kristo wenyine tukareba n'umwuka wera Imana yadusigiye rero iyo umuntu avuze ngo ngiye ku gicaniro ngiye gusenga nimba mwasenze ninjira ari nka korari ushaka kuvuga ngiye kujya ku gicaniro cya korari ngiye kujya gusenga guko twebwe tubifata urasobanukiwe se byibura ndumva aho mu magambo make byaba bivuze ko araho hata ari igikorwa cyakorwaga bagiye gutamba ibitambo yego mu isezerano rya kera yego uyu munsi ariko muri New Testament mu isezerano rishya uyu munsi ku gicaniro ni Yesu ni ku gicaniro naho tujya tugiye gusenga naga gicaniro ari Yesu naho tujya tugiye gusenga yego hanyuma noneho uti ibicaniro by'abadayimoni yego ndabize ubwo nibyo mu isezerano rya kera nka bya bindi byakorwaga mu isezerano rya kera iryo ni hishorerwa aha nibyo ngiye kusobanura rero nibyo ngiye kuvuga rero yego Imana ibima yamaye ibintu bigeze mu 10 yamaye ibintu bigeze mu 10 ngomba kuvugaho ibimbwiraho ibyo bintu ngomba kuvugaho mbere na mbere irambwira ngo mbanze mbabwire impamvu ngo zikigeze iri gusenyuka hari ibitambo byatanzwe n'umubone mwebwe nimuzi gutanga ibitambo impamvu ingo zikigeze irimo zirasenyuka hari ibitambo byatanzwe n'imiryango ariko mwebwe ntago muzi gutanga ibitambo ikimana ikeneye nagimana ikeneye bya bitambo
byo kujya kuyizanira inuma byo kujya kuyizanira za ya mahene meza n'inama biranaga imana ibikeneye mugiye nk'iki ngiki ahubwo icyo nje kubabwira ni impamvu imana yambwiye gutya yego impamvu imana yambwiye gutya kifashishije mu muco nyarwanda niho iyerekwa cyane ryanganishije yego mu muco nyarwanda mu myaka muri za 1600 muri za 1360 niho ibintu byo guterekera byatangiye mu muco nyarwanda hano mu Rwanda yego niho ibintu byo guterekera byatangiye hari Nyabingi na Ryangombe batangira uwo muhango wo guterekera yego hanyuma iyo umuntu yabaga yapfuye hari imihango bakoraga kugira ngo uwo muntu atazagaruka ngabateri mu muco nyarwanda hanyuma iyo umuntu yabaga agiye gushaka hari n'indi mihango yakurwaga mu muco nyarwanda yo kugira ngo umuntu azashake urugo rurame iyo umuntu yabaga agiye gushaka mu muco nyarwanda bashoboraga gufata inka bashobora kugenda bakareba umupfumo cyangwa se umuraguzi wabo akabatuma inka akababwira ati muzazana inka tumene n'amaraso yayo bigende gutya na gutya kugira ngo urugo rw'abana ruzabe rukomeye icyo ni igitambo hanyuma bakabishyira nyine ibyo icyo nenda kuvuga ni icaniro cy'abadayimoni bakabishyira ku icyo gicaniro nyine cyabo cy'abadayimoni hanyuma bakagira ibyo batuwa bakavuga ngo urugo ruzakomera urugo ruzagenda gutya na gutya 90% y'ingo za kera ntabwo zajyaga zikora divorce nimba mujya munabibona percentage y'ingo za kera n'ingo z'iki gihe dushingiye kuri ba mama ingo za kera n'ingo z'iki gihe ni amadivorce yajyaga apfa kuzamo cyane ariko ingo zo muri iyi minsi iki gihe dusohoyemo ntabwo zikirama impamvu zitarama ari nayo mpamvu hariho n'impfu nyinshi zigiye zitandukanye abari kunkurikirana babyumve ariyo mpamvu hariho n'impfu nyinshi zigiye zikurikiranye hari ibitambo imiryango yanyu yatanze kera mbere y'uko nyine mwebwe munabitekereza mbere y'imyaka nimba umuntu ajyaga gutanga agiye gukora ubukwe bakamumukira abadayimoni bakavuga ngo azabyare azororoke tuguhaye Nyabingi tuguhaye abana azabyara tuguhaye abuzukuruza tuguhaye n'ubuvive n'ubuvivure ibyo byose akabimurikira Nyabingi kandi ubu tuvugana twizere ko harimo abantu bari mu buvivi harimo muri ubwo buvivure noneho wowe ugakura wamara gukura igihe cyawe cyo kuba ubaye umusore ugakunda umuntu wamara gukunda umuntu mukura ku rugo ahangaho niho renda kugera mukubaka urugo none mwamara kubaka urugo mu by'ukuri urugo mugiye kubaka nimudasenga cyane ibuka neza ko ufite umutongero w'abasaza bakuru urugo rwo mugiye kubaka ni atubamo Kristo mu minsi mike yaratanze umwuka wishyuza hari ibintu nk'uko natangiye mbivuga hari ibintu 10 Imana yambwiye yego ibyo 10 biturondorere twumve ko hari uburyo Imana yakumenyeshijemo akwiye gusenga cyangwa akwiye kurwanyiriza mu bimwe hari amoko 10 ibicanira Imana yambwiye kandi ayo moko 10 niyo nyine afasha abanyarwanda ahanini umubare munini w'abanyarwanda habe abakristo birabafata n'abamunzu y'Imana n'abakristo banyabo birabafata ariko batigeze babisengera abakristo banyabo yego batigeze babisengera nabo birabafata ibyo nibyo ngiye kuvugaho yego hari amoko 10 y'ibicaniro Imana yanyeretse kandi ntubikira imiranyereka bya mbere ni igicaniro cyitwa rukerereza rukerereza uri kubyumva igicaniro cyitwa rukerereza hari abantu bagira amahirwe bakiga urumva bakiga ariko kuko batigeze barimbura ibicano by'iwabo kuko icano byabo bitemera ko abantu biga ukagira amahirwe ukiga ariko kuko iwanyu nyine harimo izo karande zo kutiga ugatufatwa n'icyitwa rukerereza none ku buryo no kubona akazi ari hatari ku buryo no kubona akazi ari ikibazo ku buryo no kubona akazi bigusaba undi mwuka wundi wo gusenga bigusaba gusenga ukamara igihe kinini cyane kandi mu by'ukuri iyo ukererewe usanga umwami kumwe ku murongo yaragusize niyo mpamvu rero umuntu agomba gusenga wese yikuraho uyu mwuka byanze bikunze buri wese witwa rukerereza se abakobwa nibo bari beza
nakiwo babuze aba munzi imana akagumirwa akagumirwa kandi nakina buze kandi ari mwiza kubifatika none babandi babi ugasanga abo bigaragara ku isura kari babi basanga umuntu ku munsi arakora ubukwe mwiza uraho nga uzi wamuka nyine ubaragufashe kuko nimba iwanyu barajyaga gushaka babanje kugutanga ibitambo bakavuga ati umwana wacejeje imyaka yo gushaka hanyuma turatambira ibitambo turahereza abakuru ibitambo turabahereza inka kugira ngo cyangwa se turabahereza igisekome kugira ngo umwana acejeze igihe cyo gushaka kugira ngo ashake wowe iwanyu bakaba batarabigukoreye ukaba utanasenga neza ukaba uri mu mwuka w'agahuge urumva nyine rukerereza nawe zati gufata uriko byumva hanyuma se uyu mwuka numva uteye ubwoba ushobora kugukereza mu nzira zose izo arizo zose habe mu kazi habe mu kubyara n'ukuru utasenze imana neza mbese si benshi ni hari abantu bavuga ngo twakoze ko tubyashize imyaka itanu mbese mu myaka itanu kuba batarasengaga ahubwo igihe bakuje kwizera nicyo gihe babyarira igihe bakuje kwizera nicyo gihe ubyarira no mu kindi gihe wizera ariko igihe bakuje kwizera ukumva ko hari ibyo urambiwe ukagira ibicaniro usenya icyo nicyo gihe ubyarira cyumvishije nacyumvise uwa mbere ni rukerereza yego icya kabiri naga ari uwa mbere ni icya kabiri ngiye ngo ndi kuvuga umudayimoni wa mbere yitwa rukerereza umudayimoni wa kabiri yitwa nde rusubira se umwuka wa kabiri yego umwuka wa kabiri yego rusubira nyuma uyu namugizeho ihishurirwa rikomeye yego hari uyu mudayimoni yitwa rusubira nyuma waragatsindwa umuntu arakura nyine kubera ko nabo batatanze ibitambo gutyo yagerageza no kwikorera n'akantu akagerageza no kwishingira bizinesi yo kuko atasenze neza cyangwa atageze ute ugasanga yubatse nk'inzu dayimoni igahita ivuga ati kubera ko uyu muntu nta muntu wo mu muryango we wigeze utunga inzu ese ubundi ayitunze ati kandi ugasanga ni umukristo ariko iyo ni ingeso iba mu bakristo bose iyo bamaze gufata iyo bamaze kubona ikintu cyangwa se imana imaze kwagira neza benshi baragwa ugasanga baganyije ibintu byo gusenga dayimoni igahita iza igatunga ati dayimoni igahita ivuga shitani igahita ishuma dayimoni isubira nyuma igahita imbwa ati wowe irukanke ugende ujye kuri uriya muntu umusubize inyuma uzi uburyo umusubizamo inyuma ka kazu aba yaramaze kubaka yanze amaze kubaka dayimoni igahita imuteza kujya gufata kredi muri banki none imuteza kujya gufata kredi muri banki agenda ayifate sasa dayimoni satani ahita ibwira undi mudayimoni w'igihombo ati rukanke uhita ugenda hariya namara guhomba amafaranga ye yose asubira inyuma none na yanzu yari yarubatse bazayifate bayiteze urabyumva neza niba mara kuyiteza ahita asubira inyuma uko ubu ni umudayimoni rusubira nyuma yego niyanzu yari yarubatse bazayifate bayiteze bagira gute bate bayiteza asigaye nta kintu na kimwe ariho usange umuntu ibyo akoreye mu myaka itanu abibuze bitarenze n'iminsi ibiri ibyo akoreye mu myaka icumi abibuze bitarenze n'iminsi ibiri uwo ni uwo mudayimoni twa rusubira nyuma uyu mudayimoni numva afite imbaraga ku bamwizera afite imbaraga ariko ku mwanya utamwizera ntabwo afite imbaraga kuri njye yego uwa gatatu cyangwa se umwuka wa gatatu nivuga uwa gatatu no nabyumvise ko ari umwuka yego umwuka wa gatatu ni ukudashobora rudashobora cyangwa se umwuka wo kudashobora yego mu by'ukuri hari imyuka yo mu miryango itera umuntu ikintu cyose agerageje gukora cyose kitari ibyo agerageje gukora byose bikanga kuko nyine iwabo mu bisekuruza habaga umwuka w'abatindi habaga umwuka wa gitindi wo kurya ruko yishyu cyuya wo kurya ruko bagiye guca inshuro hirya no hino wo kurya wenda ruko se bagiye guhingira abantu hakaba umwuka wo kudashobora rero iyo bitabaye ngombwa ngo usenge wirukane uwo mwuka wo kudashobora ni ukuri nawe biragufata igitangaje ntabwo dayimoni ikangwa no kurangije masitazi ntabwo dayimoni ikangwa n'uko rwose ayo mapiyeci duyafite uya ntabwo mukanga ahubwo nyine kudashobora rwose bizagufata pe n'igiciro kimwe ushobora gukora kandi abandi be warize mu ishuri umuhanga umwe wa mbere ariko mujya gukora bikunanire dayimoni udashobora kuko nyine iwanyu mufitemo igisekuruza cy'ubutindi nutagisengera ngo kivemo icyo gisekuruza cy'ubutindi kizagukoraho ego nudasenga ngo kivemo na kintu kimwe uzashobora urabyumva nawe yego nawe ugomba gusenga uyu mudayimoni wo kudashobora umuntu ashobora kugira ibyabanje
ira myuka yabanje akagira no iyi myuka yose shobaga guhura mu muntu umwe iyi myuka maze guharuka sha niyo negereje kuvuga ahubwo niyo naravuga guhura mu muntu umwe ndabizi haruzakireba azabyandike muri comment akubwire ko ayifite yose eh iyi harushobaga gusanga rwose yose ayifite adashoboye afite umudayimoni wo gusubira inyuma yego byaranze sina kujya kubona ukuntu umuntu mu modoka arimo aragenda yivugishwa nibatarya kahunga bayireke nibatarya kahunga bayihorere nibitagenda gutya bireke bakinyweraho babakinyweraho nako kibumva barayeho byarabacanze babakinyweraho kandi mu byukuri nta nubwo uko yaramucanze gusa ubwo bazimu baramwuzuye baruzuye barageze hejuru bakinyweraho Ewa tachimwa wa chingwa reri. Njano tukize kula mwi BC. Hano duwe mwi BC. Na ini icha ye ni kwenye chesu msanzi. Nje mwuru henjeri. Nje mwuru nesi mwuru henjeri. No no. Na ini kwenye mwuru gawo. Mpo! Nwa tarjaka munga wa ileki. Shemta munga triwa la tewe kweri. Uru mfa. Uwa yyo imyuka usi yago mwuri yemu. Mwukuitu hindu kwa chingwa yao. Wabaye wakinyweraho niyo negereje kuvuga naravuga iyo meze kuguhuhiramo eh pe wabaye wakinyweraho eh wowe ubireri wakinyweraho kuko nibatakinywa bakireke nibatakinywa bakireke kuko nana ubwa ubizimu no mwuka nyine byose byaguhuyemo kuko kuno umuntu yahura tazi no buryo agiye iyo byose byakurenze niko akunda umuntu yahura ariko ibyo ukoze kose nyine bitera imbere iyo udafite uwo mwuka eh iyo ufite bihoraho pe ndakurahije kuki se umuhanzi umwe asore indirimbo karebwa na miliyoni 35 cyangwa miliyoni 40 nyayo ya isore yakuza miliyoni akabakoza gashya kandi ndi kuza miliyoni 30 nazingahe ari bidatangaje kuri we yumva ari ibisanzwe hari abagenda bakanaririmba no mu muhanda views bakazibona yego hanyuma n'abagenda bakiringa n'utwa tanze muri studio nana tubone urabyumva n'utwa tanze no kuri natubone hanyuma n'umuko wo kuguma huri no have ni mwuka ukwiye gusengerwa ni kwera igihe utanabizi ko mwuka ubufite kuko nyine wakuze usenga ukurusenga ariko icyo yagiye gukora cyose kiraguhira pe ariko n'igitera imbere ni kuvuga ngo ugasanga ufite niba ufite imodoka cyangwa ufite moto maze imyaka 5 twara moto moto ni yawe mu myaka 5 harimo bahaye kredi hanyuma ajye ugafata kredi ya moto yego mu myaka 5 abira yishyura arayirangije ihindutse mu myaka 3 ya moto ibyayindi nawe ufite moto ufite n'inzu ya utahamo no kugura indi byara kunaniye urabyumva neza kandi ari ya moto nini nkuko kuguma uri nuwabe uri kubyumva se byibuka ko numva ko numva iri mu bantu benshi Haro wisanzemo koko haro wisanzemo uko guma muri no have yego se birasara reka dukomeze imana iturengere kweri none si imyuka oya banza ukomeze uyu soze yose umwuka w'ubusinzi kuyo muvuge ngutindeho yego siko n'abarukore basigye banwe inzoga Mkunda wa lukuda sige hafti yumuka. Ega, chera, mumiaka yaha mbere, iyo, mbere yuko, yego. Iminti yumuganu rijera. Yego. Iminti yumuganu la mujugu churu wanda, njine ni kukumwa abdomyeshe je, ya tarichi. Yego. Ya mkwa munani. Waru mweru wa masaka. Bueno, ya, mwaya matarichi, eriko bihanga na abantu bazumva iki kiganiro kandi kwibananye ku bintu by'umuco cyane ega n'ubundi byo baje kuvuga ndumva ari imico nako ni umuco naga ari imico n'umuco hanyuma iyo bezaga mu cyo Rwanda hari n'ibyari byo bashyiraga nyabingi cyangwa bagashyira rya ngombe nago nyabingi yagendaga ngibinwe ubyumve neza nago nyabingi yabinwaga ubwo bananwaga barangiza akabitereka hariya urumva hanyuma bamara kunywa yanywa akanywa ukajya kubona ukabona hari n'iyamennye hasi umuntu uzahura n'umuntu ufite icyo kintu akaba uri gusangira n'umuntu ukabona mbere ukanywa ye amennye hasi uzitonda ahubwo icupa rye n'uzarisomye kuko azaba nyine afite uwo mwuka kuko azafite umwuka w'ubusinzi uwo mwuka w'ubusinzi uyu mwuka w'ubusinzi abanza kugaburira imyuka y'iwabo
numwuka reka mbanze mbivuge neza numwuka wafataga waje dukuje n'umuco w'u Rwanda yego numwuka yee twisanze mw'abanyarwanda yego twamenyereye gusangira mu muco nyarwanda twitwara tubenga tukeza masaka ya kera wakenga urwagwa ugashyira n'ahandi hantu yego urwo rwagwa rutegeze rugera mugasangira uwo numwuka unyumve neza uwo numwuka hanyima iyo utitonze nuko businzi uragufata uruko businzi ufasha abantu benshi usko usanga umugabo ari umugabo ugasanga n'umukire tuzi tu dufate no kugira rwifatikari nawe mu gihugu birukanye ku nchingano kwera businzi eh barahari twavuga no mu mazina oya bagiye bakurwa mu kwirinda n'ubundi n'isi cyaje mitangaza makuru icyavuzwe na RBA kubona akivuga hari ubwo banje byabineye kandi n'undi barabivuze n'undi kandi babyana nitwe ko bakuwe mu nchingano ze kwera businzi Njye wakuyemo se kari imbere yabo yabakuyemo ubusinzi bwabakuyemo ntaga njye wakuyemo nshingano nuko ubusinzi utabusengeye nuko namunuka igisekuruzi kototera n'abantu ugasanga umuntu akurira amafaranga menshi ariko igihe disi cyo guhembwa na mwana yishyuri ishuri na mwana agize ate pi ugasanga yose ahise ashora mu kabari nukuri Imani turengere kubera ko umwuka w'usinzi wo ya iri mu bantu benshi cyane yarakabije ibintu benshi n'abarokore muri bene wacu bamwe barazinywa rwihishwa bakanywa nyine twatundi twaziwe nari uvuga mu mazina ariko abatuko baziruye basigiye banywa ngo turemewe kandi mu by'ukuri tutemewe bakadufata bakatunywa ngo turemewe kandi tutemewe nyine n'umwuka w'usinzi ga n'umwuka kurishyuza uri kubishuza yima bishuza inzoga zabo nyine banyweye bakomeze banywe nuko usinze uyu mwuko uri kubishuza icyaka eh icyaka nyi kigomba kubatera nibagira icyo bigezaho da bakazanje bahora banywa umuntu usenga se uyu mwuka usenga urimo neza uyu mwuko ubasha nawe kumugeraho urimo neza eh ese urimo neza nyine wakugeraho Ngingindi mu ndavuga umuntu wakazizu yaze cyane se umuntu udasenga. Oh. Aho niwe ndi kuvuga. Yes, dukomeze. Naho ubundi usenga neza ibyo se ndi kuvuga nako byamugeraho. Bese byamugeraho bishingiye kuki? Nako byamugeraho. Yego. Nako usenga neza ngira ngibi kugereho. Ah. Reka dukomeze. Aha, dukomeze. Umwuka w'ubusambanyi. Ehe. Noneho wo? Eh. Wo sinzi icyo kuvugaho yego kuko burenza urugero gute hari umwuka wishyuza kumwe basaza bakera bajye umugeni yamaraga kuza mbere y'uko umuhungu waryamana n'umukobwa bamuzaniye umusaza akabanza akajya gukazanura uramwuka nawe urishyuza uramwukurishyuza kuko niho ibyo bintu se ko numva birimo amayobera menshi uwo mwuka w'ubusambanyi uturuka kuri icyo kintu cyitwa gukazanura Nagari huturuka nari nshatse kukumvisha ko no kuva na mbere wahozeho ariko n'ubu ngubu urahari noneho wafashe indi ntera habe mu bana habe mu bakuru habe mu bubatsi ngo habe mu bitwa ko basenga habe mu bapagani uko busambanye urugwiriye kuri buri muntu wari wese na kindi kintu kibikuraho bene nyibyo bikomeye nibwo Kristo yavuze yavuze na kindi kintu cyo kibikuraho uretse kwiriza ubusa no gusenga n'ukuri n'utiriza ubusa ngo usenge nuko ubusambanyi uzakototera kuko wo ureze n'utinya kuri muririmbyi uririmba neza n'utinya kuri umupasiteri imana yanjye n'utinya ari umupasiteri yanjye gutanga urugero sanze atari byo mbese uyu mwuka n'abapasita n'abaririmbyi abubatsi ngo n'uboroheye urasanga ibigabo by'ibigoryi agenda agahura n'umwana muto yo kumva yamusambanya ugasanga umugabo w'imyaka 60 kangura ku mwuka w'ubusambanyi weze yego kera nago umugabo w'imyaka 60 yajyaga muri piscine ehe tutabeshye yego nje nkahura na pasiteri wanjye kuri piscine ehe yagiye koga eh namenye ko afite imyotso kunda urumva eh twahuye muri piscine yego yakundiye kumagara imbere akabwiriza uzi ko bizi kintu tarekereza eh ya myotso nabonye akibwiriza mitarekereza ya myotso none no kuvuga ngo
naramubonye nyine namubonye namubonye ukate namunyamba kabutura gatoya ngira duhure muri piscine azajya bwiriza mitari imagine ukuntu biteye nabwiriza imagine yamyutse namubonanye nabwiriza imagine iki ari komane yange shamwuka usambanyira gwiye n'umuko kubura ubwenge pe none se uyu mwuka uzise kubera wijijisha yego ka mbivuge wato subizwa cyangwa ugiye kumbaza nahigikenze yego kubera nyine uyu mwuka ukuntu wijijisha wari kumaze sindi wariye kumaze abihurira he nibyo ngibyo yego ewe kwijijisha n'ese gusambanya butangizwa n'iki nyabo butangizwa n'iki sko mwuka w'usambanya ni hatari ese ntashobora mwuka w'usambanya gutera ubugoryi uri umugabo cyakoze mana we mana yanjye mana yanjye ntashobora kujya kuri piscine ari kumwe n'umugore we ariko atari udusambanya navuze ngo kwibona uri umuntu w'umushumba none aho ngukiye uzabyumve ukibona bifashe ngo agiye kuri piscine ku myaka 35 ugiye koga mu byukuri koga ntabwo ari ikibazo wagiye piscine y'umune n'amabuye naho koga ntabwo ari ikibazo ntabwo se da izo nshingano zacu dufite ukajya koga kuri piscine se muzi ukuntu iyo amazi iyo wajya mu mazi ukuntu iyo mbaye agakabutura byagenze kaba kakwegereye ibintu byose bihanze bari mu bizi neza kenshi na kenshi n'indazi bazirekerereje aho kuri piscine ushaka umukobwa arahamukura ushaka umugabo akahamukura kuko nyirigo by'ibigoryi biba bihari ibigo by'ibigoryi biba bihari bene nka bya bindi Paul yanditse ibigo by'ibigoryi biba bihari birekereje bitagira ubwenge nk'uko busambanye n'uko kuri kurundi rwego kubera ko uranijijisha wo uranijijisha wo ufite nk'ibice byinshi wo urijijisha uga umugabo ufashwe n'umukobwa w'ubusambanyi abanza gufatwa n'umukobwa w'ubwibone reka ikintu nivugeho noneho gufatwa n'umukobwa w'ubwibone akumva ko hanyine akumva ko biri aho gusa akumva ko najya mu gapisine umva nyine pisine nivugeho akumva ko najya muri pisine biri aho byoroshye ariko mana yanjye nigeze kujya muri sauna noneho ngezemo nawe umwuka wari wagufashe mbona nyine mbona ukuntu yabimeze ukuntu turiya twumva tuba tumeze bakuba agatenge ukikenyeza like icyuka kikagukubita hano ushobora gusanga yicaye umukobwa hano yicaye iki hano yicaye iki none ukuntu baba batwambaye rero udafite umwuka w'imana hariya hantu nyine wahava wacumuye